neza cyonge kuba ikase kuri uyu munsi wa 38 w'amasengesho yacu zineze kuwiteka ari kumwe natwe kandi agikomeje kutwigisha byinshi kugira ngo dutangire dusenga imana tukiragize imana data mwiza mu izina rya yesu tunge kuza imbere yawe tunge kuza muri presence yawe tunge kuza imbere yawe ngo twumve ubushake bwawe kandi turaje mwami ngo twumve ijambo ryawe kuko ijambo rya mwami niryo ritubohora rikaduhindura rikakora mu mitima yacu tukibona tukimenya tukamenya mwami n'ubushake bwawe ku buzima bwacu rero turakwihaye kandi uyu mugoroba ongera uvugane natwe ongera utubwire turakwemereye mwami ongere utuyobore no kuri uyu munsi ongere utugenze gushaka utubwire icyo wifuza twaje mwami amen Imana y'ukuri komeza kunyobora urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka Chavashaku Kesano Murupu Aimana Yukuri Aimana Yukuri Komeza Kunyobora Uranchishe Sano murupfu
kunyo yaneza amesha no kwinji yavuba mumba Nagira ngo tugire icyifuzo tuzane imbere y'Imana. Yes. Nagira ngo tugire icyo tubwire Imana muri uyu mugoroba. Dusaba Imana ngo itwigishe kugendana nayo. Yes. Itwigishe kugumana nawe. Dusaba Imana presence ye ihore muri twebwe. Nigo tuzamenye ibyo Imana ishaka. Tuyisabe kuyumvira no kugendana nayo iminsi yose. Data mwiza mu izina rya Yesu, tuje imbere yawe mwami, tuzane imitima yacu mwami ngo utwigishe mwami kugendana nawe, ngo utwigishe mwami kugumana nawe. Mwami presence yawe ihore muri twebwe, ngo tuzamenya ibikwiriye, ngo tuzamenya mwami ibyo ushaka tubasha gukora, ngo tuzamenya mwami kumvira ijambo ryawe. Udufashe mwami tukumvire, tukumvire mwami maze tukuyoboke. Nawe utware muri twebwe, nawe uganze muri twebwe. Mwami wumve gusenga kwacu, wumve gusenga kwa papa, wumve gusenga kwa mama, wumve gusenga kwa umusore. Mwami wumve gusenga kwacu. Nakindi dukeneye, nakindi dushaka, turifuza kugendana nawe, turifuza mwami kukumva muri twebwe. Nifuza kumva gukora kwawe mwami mu buzima bwacu, mu mitima yacu, iminsi yacu yose. Mwami Yesu, mwami Imana yacu, turi imbere yawe n'ukuri dukeneye presence yawe mu mitima yacu. Ijambo ryawe reka ryuzure mu mitima yacu. Ejo twarize ngo imigati ntiyaburaga mu ihema ryawe, kandi ngo imigati ni sinye bisobanura ijambo ryawe. Turi ni twebwe nzu yawe, ni twebwe hema ryawe, ni twebwe ingoro yawe. Reka ijambo ryawe ryuzure muri twebwe mwami. Nicyo cyifuzo tuzanye nanone uyu munsi imbere yawe. Dukeneye ko ijambo ryawe ryuzura muri twebwe. Turasenga nka Dawidi wavuze ngo ijambo ryawe ni itabaza rimurikira ibirenge bye. Ijambo ryawe reka ribe umucyo muri twebwe, ritumurikire, rituyobore mu izina ryawe Yesu Kristo. Ijambo ryawe niryo dukeneye ngo ryuzure muri twebwe. Dushoboze mwami, dushoboze. Nta kintu na kimwe twakwishoboza, ni wowe tukwaje gutakambira ngo udushoboze. Kuri uyu munsi wa 38, iminsi tumaze imbere yawe mwami, tuzanye nanone icyifuzo gisaba ngo ijambo ryawe ntirikabure mu mitima yacu, ntirikabirike mu mitima yacu. Tujye dukomeza twuzuzwa buri munsi, uko bukeye uko bwije, ribe rizima muri twebwe mwami. Niryo sengesho ryacu uyu mugoroba, niryo sengesho ryacu uyu munsi, kandi nicyo cyifuzo cyacu ubuzima bwacu bwose mwami. Tutagufite ntacyo twaba turi cyo, tutagufite Kristo ntacyo, ntaho twaba dutandukaniye n'abatarakwemeye. Yesu ngwino uganze muri twe, uze ube muzima muri twe, uze utuyobore, utuyobore mu nzira zacu, utuyobore mu mago yacu, utuyobore mu kazi kacu, utuyobore mu mirimo yacu dukora, mu izina rya Yesu Kristo. Ngwino ukomeze kuduhindura mwami, gutunganire, tugira imitima igutunganiye. Turakwemereye uyu munsi nanone mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Ugendane natwe mwami Yesu, ugendane, ugendane natwe mwami wanyu.
cy'umutima wanjye akanwa kanjye kavuga iby'ubwenge bwawe ugendane nanjye mwami wanjye akanwa kanje kavuga iby'ubwenge bwawe ugendane nanjye Yesu ugendane nanjye mwami wanjye mu gihugu cy'umutima wanjye akanwa kanje Mana data turi imbere yawe nanone mana tuguha icyubahiro data mwiza turagushima mana yacu tugushimira kuri imana yacu uri umubyeyi mwiza mana wiyemeje kutwikorera wiyemeje kudushyira ku mababa yawe mana nziza ukadutwara ubundi ukaduhisha munsi yayo mana turagushimira kuturera turagushimira uburezi bwawe turagushimira ububyeyi bwawe mana uri mwiza twarabibonye uri mwiza mwami nta kutagira ngo utwiyegereze nta kutagize ngo dukurure nta kutagira ngo utwereke ineza yawe utwereke ibyiza biba mu bikari byawe utwereke mwami kugira ngo amahitamo yacu mana ye kuba force ye kuba ibintu duhatiriza ahubwo tubikore tubikunze umunsi ku wundi tuguhitemo nk'umubyeyi mwiza umwami mwiza umuyobozi mwiza umwigisha mwiza mwami n'ibindi byose ugenda uhishurira mwene data wabaye byo mu buzima bwe uyu munsi turi imbere yawe tukubwira ngo uri umubyeyi mwiza mana ndagushimira ububyeyi bwawe data ndagushimira ububyeyi bwawe mana ko tutakugeranya n'ababyeyi b'umubiri se ko tutakugeranya n'ababyeyi babaye beza bashobora kuba barabaye beza kuri iyi si urarenze uri umubyeyi turacyari imbere yawe rero umubyeyi mwiza turacyari imbere yawe mwami tuzirikana ngo turi abawe kandi mwami warabyiyemeje kutugira umwandu wawe abahungu n'abakobwa bawe reka uyu munsi twiyumve dutyo mwami tumenye ngo uko umubyeyi apangira abana akamenya abana be akamenya imico yose yabo n'uko itandukana mwami uyu munsi ongera utumenye ndetse utumenye cyane mana utumenye kugira ngo utugenere ifunguro twe kurijugunya twe kurita twe kurihunga kuko tuzi neza ko umunsi ku wundi watubwiye kuzaduha ifunguro ridukwiriye kandi nyaryo habwa icyubahiro mu ijambo habwa icyubahiro mu busobanuro habwa icyubahiro umwuka wera mu kwegera mwene data ukamubwira ibye urugendo rwe ibifashe kuri we byose bibemo umucyo bisobanuke bibemo insinzi ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye aho urivuga ngo amen Yesu ashimwe cyane Imana ishimwe dushimiye Imana data umubyeyi mwiza umurezi mwiza umuyobozi mwiza inshuti nziza ntabaho ni umwizerwa muri byose yatangiye urugendo natwe rero turugejeje ku munsi wa 38 umunsi wa 38 nk'uko mubireba hibereyemo ibintu bivuga ngo ni imirimo igicaniro cyo koserezaho uko cyakozwe iby'urugo rw'ubuturo bwera uko bwakozwe na bya bindi byose bigendanye nabyo ngira ngo urakibaza uti aha harimo iki
birimo cyane reka dusubire inyuma gato nkubwire kuva 25 umurongo wa 89 kuva 25 umurongo wa 89 ndagira ngo nkwibutse tugeze muri chapitre bariho baravuga biriya bintu biravahe nongere nkwibutse gatoya haravuga ngo kandi bandemere bande abayisiraeli bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo ongera wibuke ku Imana ishaka kuba muri wowe kugumana nawe nture hagati muri bo muzabureme buse nibyo ngiye kukwereka byose icyitegererezo cy'ubuturo n'iki bintu byabwo byose Yesu ashimwe tugeza aha bavuga ibintu bavuga ubuturo buturuka hariya ni ubuturo ni igishushanyo ni model ni icyitegererezo Uwiteka Imana wa mubyeyi mwiza tumaze kuvuga yahaye Mose Yesu Kristo nashimwe cyane naho ngaho turiho duturuka ntabwo ari ibintu bya Mose ntabwo ari ibintu byizanye ntabwo ari ibintu abantu bisanzemo hari uwavuze cakarongo ku ijambo cyangwa andika ngo hari uwavuze kuva mu itangira ryo kuremwa ry'isi habanje ijambo hari Imana ivuga icyampa ngo bibe icyifuzo cyawe icyampa ngo bibe ku mutima wawe utivuga mana vuga mana mbwiraho ngana mbwira icyo nkora mbwira uko mbyitwaramo mvuge cyangwa nceceke ntegereze ko ndambiwe vuga mana icyampa ngo muri amasengesho impumeko yawe isengesho yawe amarira yawe abe kuvuga ngo vuga mana kuko ibintu byose bibeshwaho bihagarikwa n'ijambo ry'Imana Yesu ashimwe ivuze biraba yitegetse birakomera nta muntu wahagarara imbere y'ibyo yavuze Yesu ahabwa icyubahiro ubyibuke rero turi ku mana yavuze irakomeje kuvuga ikomeje kubwira Mose ariko ntabwo byarangire kuri Mose nawe ubu ngubu iri wirakuvugisha ndashimira Imana ko yabavugishije iriwe bavugisha iriwe iramvugisha iriwe iravuga turabyumva irahari iriwe iravugana n'umuntu ku giti cye iravugana n'urubyaro rwe iravugana n'urugo rwe iravugana n'akazi ke iravugana n'ejo hazaza iravuga imihamagaro iriwe irasiga abantu iriwe iragurutsa abantu Imana iri ku kazi Yesu ashimwe cyane naho duturuka rero tugeze ahantu rero buhoro buhoro bya bintu yavuze byarakuze vuga uti byarakuze ya buhoro buhoro bya bintu Imana yabwiye Mose byarakuze ntabwo tukiri mu gicapo ntabwo tukiri muri chapitre y'icyitegererezo ntabwo tukiri muri instruction gusa amabwiriza oye twagiye tugeze ahantu bya bintu byaje kuzamo abantu byaje kuzamo imyenda byaje kuzamo ukwidoze byaje kuzamo bya bintu byose byo mu buturo bwera byaje kuzamo imyenda yakabayongana ya mabara yose na kwa kuntu byitwa byaje kuzamo ubu turi ku bantu bagezweho Yesu ashimwe haleluya amen Yesu ashimwe cyane bene data iyo uriho wigisha iyo uvuga hari ibintu biza nyine ukabyumva kandi ugomba gukomeza kuvuga njye mubyihanganira urumva ubu ngubu abagezweho ni Besalili hagezweho Besalili na uhuri yabo mbese mu bayisiraeli ubwo ngubwo nibo bagezweho Imana idufashe cyane Yesu ashimwe cyane icyo nshaka kukubwira ni iki Imana irabuja Imana irimuka mu byo yakubwiye ukajya guhindukira ugasanga ibintu wakoragaje imyaka 4 birakomeje ukajya usubira inyuma ukibuka uko byatangiye Yesu aguha umugisha ukajya usubiza amaso inyuma uti ndibuka dukora gutya ndibuka nkora gutya kuri iki kintu ndibuka gutya mwene data nkiraho ngaho murabizi sinava hano ntababwiye urugo urushako rwanyu
kuko urugo ni ikintu gikomeye ku mutima w'Imana. Jya wibuka uko rwatangiye, jya wibuka uko rwakuze, jya wibuka ukuntu ibintu byagiye bihinduka. Yesu ashima, ibuka ubusore bwawe, ibuka ubukumi bwawe, ibuka ugikizwa, ibuka amafuti wakoraga, ibuka ibyiza wakoze, ibuka kwizera wagiraga, ibuka. Yesu ashima. Icyo nshaka kukubwira, Imana iravuga ariko ntiguma ku ijambo rimwe. Icyampa ngo ubyumve. Icyampa inshuti z'umusaraba ngo tubyumve. Imana ntiguma ku ijambo rimwe. Imana iyobora intambwe z'abakiranutsi. Imana iyobora ibyawe. Imana iyobora ibyawe. Yesu ashima. Nawe ubwawe wasubira inyuma ukareba evolution. Navugaga ngo ubungubu mu Bayisraheli amazina ariho azamuka ni abiri: Oholiyabu na Besaleli. Kuko umurimo ukenewe aho bageze mu rugendo, ibiriho impano, ibiriho bikorwa mu rugendo birasaba Besaleli na Oholiyabu na ba bahanga bandi bose. Yesu ashima. Natangaye bavuze umubare wabo. Muzi ko umubare w'abantu bawutubwira 63,530. Uzi ko wagira ngo ni Isirayeli yose? Bene Data, 63,530. Yesu ashimwe cyane. Ubyibaze, abo bantu bose bari ku murimo wavuzwe n'Imana kandi barabazwe, umwuka arabazi. Imana ishimwe. Icyampa ngo umenye umwuka wera akuzi mu biki, akuza ukora iki, akuza ugikora se? Ese niba unakizi uragikora nshuti? Uriho uragikora se? Twibuke ko hirya y'ibyo dufite ibindi dukora. Duhurira mu nzu y'Imana twubaka ubuturo, natwe twubaka ubuturo bwitwa urusengero, ariko ubwo buturo bujya buba ubwami bw'Imana, bukatujyana mu kazi, bukatujyana mu rugo, bukatujyana muri karitsiye, bukatujyana mu bihugu bindi. Aho turi tugendana n'Imana wubaka ibiki? Dore rero cyafashije Mose. Mose yafashijwe n'iki kintu. Mose yerekanye aha tugeze hano. Mose yerekanye ukuntu ari umuyobozi mwiza. Mana Data, dufashe kuyobora neza imiryango yacu, dufashe kuyobora ibyo waduhaye kuyobora, dufashe kuyobora twese aho turi nk'abanyamwuka, nk'abayoborwa n'ijuru. Dufashe kuyobora neza natwe abayoborwa, kandi dufashe kumvira abo washyizeho ngo batuyobore. Dufashe haba ku kazi, haba mu miryango, haba mu rusengero. Duha umutima wumvira, duha umutima uca bugufi, duha umutima ukurikira umujya w'ibyo wategetse, duha umutima ucisha make dukurikire abo washyizeho, dukurikire Mwami. Aha nakongeraho iki? Kereka niba tubwira kwica, kwiba, kurimbura, kugira ibiki? Kereka niba batuyobora batubwira gukora ibyaha? Kereka niba batuyobora batujyana mu cyaha? Ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu nakugira inama akatukubwira ngo tujye muri ibi n'ibi n'ibi bibi bitubahisha Imana, ibyo ntuzabyemere. Ngo n'umuhanuzi navuga akuganisha ku bibi, ntuzamwemere. Yesu ashimwe. Iyi Imana rero itubwiye kugandukira abo yavugiyemo, aba aribo bose abatuyobora, kabone nubwo baba ku kazi ari abapagani, batuyobora mu nyungu zabo, mu byabo. None se ukwezi ko gushaka guhemba, akuyobora akakubwira ati ndashaka gukora ibi n'ibi. Imana niduha umutima uca bugufi, Imana nidukize umutima ugagaye. Birashoboka ko umutima ugagaye utawufite gusa mu kazi, uwufite aho uba hose. Birashoboka ko iyo mbuto wakwisanga nawe muyoborwa, uwo mutima ugagaye uwufite aho uba hose. Saho gusa bakubwiye bati ibi bintu biragenda bityo biragenda, urasara. Imana igukize, Imana iguhe guca bugufi, Imana iguhe kuyoboka, Imana itubabarire tuyoboke, Imana itubabarire tuyoboke, Imana itubabarire tuyoboke. Yesu ashimwe. Mose atweretse ko ari umuyobozi mwiza. Umuyobozi mwiza ni iki tumwigiraho? Icya mbere tugiye kwigira kuri Mose, tugiye kumwigiraho ko, kuko turi mu marembera tugiye kurangiza, sigaye iminsi ibiri, Mose asiga kwigishije inshuti.
akwigishe nk'umuyobozi ariko akwereka abayoborwa nabo. Nturenze amaso bariya abayoborwa, ntubarenze mwene data, kuko tugeze imbere ukajya mu kubara wakumirwa ubonye Kora, Datani na Biramu. Abayoborwa bavuga ngo ariko ubundi Imana ivugisha Mose gusa, ubu turacyarahana Abayisraeli babaye abana beza uretse kiriya kimasa bakoze. Ariko buri usomye ukomeje urugendo rwa Mose nabo bayoboranaga, wasangamo intagondwa ziteye ubwoba, wasanga mu masomo y'ubuyobozi udakwiriye kureba gusa aho uyobora, udakwiriye kureba gusa kote kuyobora, ukwiriye no kureba uburyo bwo kuyoborwa, ukiyiga mu mpande zombi mwene data. Yesu aguha umugisha mwinshi cyane ubireba byose. Yesu ashimwe. Turi mu gitabo cyo kuva, ariko imbere nyine urugendo rwajyaga rwabaye urundi. Aha rero Mose tumwigiyeho umuyobozi mwiza. Ngo Uwiteka abwira Mose, Uwiteka abwira Mose, Mose nawe akagenda. Ibyo atumvise akabaza, nzajyana nande? Ujye umbwira ko nakugireho umugisha. Nutajyana natwe, nzajyayo nzavuga iki? Mwene data, uyoborwa. Iyo uyoborwa, ufite uburenganzira bwo kubaza aho kugira ngo complaining. Ufite uburenganzira bwo kwegera umuyobozi wawe, ufite uburenganzira bwo nashaka gutera ubutwatsi akugira ate, hari Imana mu ijuru ibibireba iraza kukurengera. Ariko Mose akubera urugero, yabazaga Uwiteka akanaburana. Uzi ko waburana burya n'umuntu ubuntu muzima murebana, ako tekereza guhangara Imana kuri ati niba nakugireho umugisha wongere wihangane, ariko ndakubaza ibyo umbwira simbyumva, simbona aho tunyura, simbona uko mbigenza, ubu se nzavuga kuri nde? Ubu se urabona umuyoborwa ari imbere y'umuyobozi mukuru waremye ijuru n'isi, ariko arasobanuza arabaza mwene data mu rugo rwawe, aho kugira ngo ujyane icyaha cyo gukompreninga ku mutware wawe, aho kugira ngo Imana ijye ikurondora isange uri hujujura, ufite amajune, ufite ibintu by'ibidosiye byuzuye umutima, urazamura n'ibiganza ikavuga iti banza ukiranuke n'uwo mutima wawe ukanyagwawe. Aho kugira ngo ugumane ibyo, kabone niyo yaba mubi, kabone nubwo yaba adakizwa, ndakubwira ukuri, sanga Imana, genda nk'umuntu w'Imana, itware nk'umuntu w'Imana. Imana ntikunda bivovota, Imana ntikunda umuntu ukomplaininga. Aho kugira ngo bimere bityo, egera umutware wawe umubaze, egera umuyobozi wawe ku kazi wikwitwaza ko ari umuntu udakijijwe, mwegera umubaze, baza uti sinumvise iki, kandi ubibaze neza. We kugenda uvuga uti buriya ndabizi araza kumbwira ibi, baza neza ubigirira Imana, nubikorana n'Imana, ukabikora utekereza Imana. Kuko bene data, ikintu kimwe mbabwira, turaba Kristo cyangwa ntituribo. Mose ambera urugero rw'ukuntu icyo ntumvise nkibaza Imana. Mose ambera urugero rw'uko niba ntasobanukiwe, aho kugira ngo ntwaze nkore ibintu ntumva, nkore ibintu nabi mbicisha hatariho, nkaza no kuba nagongana n'unyoboye n'abanyobora nabajije. Ese nasobanuje? Ese nabajije? Mwene data tuveyo, vayo mu rugo rwawe, kuri iyo ngeso vayo, turiho turimuka. Uwo mudayimoni umusezerere, uwo mwuka muwe umusezerere, mu kazi umusezerere, mu rusengero umusezerere, mu gihugu umusezerere. Imana yanga umutima ujujura, Imana yanga umutima urimo amaganya adasobanutse, nta mugisha w'amaganya. Mwarabibonye bivovota, mwarabibonye bivovotera Mose, bivovotera Aroni, mwarabibonye Uwiteka arabyanga. Nshuti z'umusaraba, dukizwe. Icyo nicyo twigiyeho Mose. Turi mu marembera ndagana ahantu twitegura ko tugiye kuzarangiza. Mose tumwigireho ibyo bintu. Mose yarabazaga. Icya kabiri twigira kuri Mose, Mose agashyira mu bikorwa abambe. Mwami Yesu dutabare. Mwami Yesu kumva ni ikintu kimwe. Kwishimira ko Imana yavuze. Ubu nkuba Imana ntiyakubwiye. Nshuti y'umusaraba, ubu Imana yarakubwiye. Ndamya neza Imana yarakubwiye. Ubu yaravuze pe. Waranditse nanjye nujuje ahantu. Imana yaravuze, Imana yagiye ivuga, dore uko ngushaka,
doruko bizajya ubigenza doruko waza imbere yanjye nzakubwira nibi nzakwerekana nibi nzagusobanurira imana yaravuze ariko iyo ni etape ya mbere iya kabiri rero gushyira mu bikorwa uzi burya kumva ijwi ry'imana ntushyire mu bikorwa birutwa nyine usa n'utaryumvise imana itubabarire icyo twigiye kuri mose cya kabiri kumvira we kumva amabwira amabwiriza kwakira amabwiriza kumva ijwi ry'imana kumva icyo imana ishaka kumva iby'imana ishaka noneho akabikora cakarungwa akabikora dusaba imana kubikora kandi aho bitunaniye turi abantu woroshye urugendo rwawe uvuga uti mwami bijya binanira mana njya nibagirwa ibyo wambwiye mana njya nihuta ngakora ibintu utavuze mana njya ntinda mana ngira agasuzuguro mu mutima wanjye mana ngira agasuzuguro mana ndi umwibone mana ndi orgueilleux ntabwo meneka si meneka kuri instruction zawe si meneka noneho nashyireho uti noneho iyo binyuze mu bantu ntabwo numva sinemera ntacyo wimenye utyo niba uri uwo wimenye imana ikurondora igufashe no kumenya ko bitari ku kazi gusa ikwereka itari ku bundi ni kumeze humura humura mwene dati inkuru nziza ngo ufite imana irabigukiza kuko umutima utagondeka ba bantu batagonda ijosi nibo bameneka imbere y'imana nibo bashwanyagurika umutima ugagaye iherezo wica nyirawo humura rero ntabwo imana ishaka kukomeza utyo ntabwo imana yabishaka kukomeza utyo ako ikurondore nawe wimenye ariko nawe wimenye niba wumva uvuga uti ntabwo numva ntawe uzantwaza di ntawe unjyana aho ashaka n'ibishoboka mwene data itonde ushobora kubigira hamwe ukabigira habiri hari ahandi bizagukuta sher hari ahandi uzigira gutyo usanga imana irahagaze ikugize nka baramu na ya ndogobe ca bugufi ubibwira imana Yesu ashimwe ikindi yarumviraga ikindi mose kumvira kwe tubibwirwa n'uburemere yahaye ijwi ry'imana urabizi imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo tutabyitaho urabizi abantu benshi burya baravuga ngo nzumvira imana ibinyibwiriye ya ni byiza koko kuko ibintu byose imana yanyuramo haba umuntu haba abantu haba umuhanuzi haba circonstance haba ahantu hose twabonye imana inyura ibintu byose yanyuramo ubiverifiyisha ijwi ry'imana ijambo ry'imana kandi nibyo ufite ukuri ariko ngiye kukubwira nutamenya ijwi ry'imana direkiteriza kuri wowe ntuzarimenya rinyura mu bantu imana bishaka kuyikunda kugira ngo tubashe kumvira imana bishaka ko tuyikunda tukasarendaringa tukava mana aho ushaka hose aho unyura umbabarire gusa unyumvishe ko ari wowe uzasanga urenga abantu uzasanga urenga ibintu uzasanga urenga circonstance cyangwa situation z'ubuzima ubashe kumva imana uzatangazwa n'uko imana uyumva no mu bantu utatekerezaga ko yanyuramo kuko umutima wawe wawutoje kumva imana umwami yesu agufashe mwuka wera dufashe dukizwe dukire dutyaze imitima yacu kumva imana mose rero yari yariyemeje kugenda urugendo rw'imana kandi nayo yishimiye kugenda imuhishurira ngo dore nyuze hano dore mu nyanja ndaza kuhanyura urabibona mu butayu ndaza kuhanyura urabibona kwa farawo ndahakuvana urabibona ibyo byose byagiye bimwereka uko imana ikora bimuha kwiringira imana noneho mose agenda amenya imana ni nayo mpamvu wa mujetro sebukwe ni sebukwe ntabwo ari we wahamagawe kujya kuvana abayisiraheli muri isiraheli mu egiputa bene data ubundi ku munzani ntabwo iyo mihamagaro ingana haleluya ku munzani iyo mihamagaro ntingana ariko guca bugufi byatumye yumva na sebukwe ntiyamwumviye kuko ari sebukwe ahubwo yumvise ijwi ry'imana muri sebukwe Yesu ashimwe cyane bene data mose yahaye uburemere guhamagarwa noneho arekura umutima we ahasigaye imana ikagikoresha umuntu wese igakoresha byose Yesu ashimwe mose yitwararikaga iki umutwaro w'igicapo cy'imana
Yes, ashimwe. Icyama ngo vision y'urugo rwawe yimenye. Icyama ngo vision yaho uhagaze aho wateretswe. Umenye muri vision globale. Mose yari afite vision globale yari yo kuvana ubwoko bwa Isiraeli mu Egiputa bujyanikana. Ariko murabona ko hagenda hazamo utuyerekwa duto. Oh hallelujah. Yesu urakoze kunyibutsa ibyo bintu. Mwoka wera urakoze kumbwira ibyo bintu. Mwiyerekwa rinini rishoreye abantu. Hajya hagenda habamo amayerekwa y'igihe gito. Amayerekwa. Les sous-visions z'igihe gito. Hallelujah. Ibyo nabyo bikagira ababikora. Buriya niyo mpamvu besarire na uhuri yabo bari bagezweho. Ubwo naho bari bageze mu rugendo. Mwene data, ndasenga ngo mu nzu y'Imana dukizwe. Ndasenga ngo mu itorero rya Kristo ku isi hose abantu bakizwe. Intambara ziba mu nzu y'Imana. Intambara ziba mu bera. Intambara ziba mu itorero rya Yesu Kristo. Nuko udahishurirwa ibyo. Nuko utamenye ngo habaho vision nibihari kubayihawe. Vision globale. Iyoboye umurimo. Iyoboye iyo ministry mubamo. Iyoboye uwo murimo mubamo. Hari vision imwe global. Omega Ministries tugira dute dukora dutegura umugeni wa Kristo. Binyuze he mu nyigisho. Binyuze he cyane cyane mu guhugura. Kumweza. Kumweza. Binyuze he cyane kweza. Kuvuga kucyaha. Kuvuga kumwanda. Kuvuga kugisana cyo niyo vision global. Uko niko twahamagawe, uko niko nahamagawe gutegura. Niyo mpamvu inyigisho umurimo wa Omega Church uba cyane mu bizera mu nzu y'Imana. Kweza umugeni, gutegura umugeni, kwigisha abantu, inyigisho zikagwira. Yesu ashimwe. Ariko ntabwo ari inyigisho gusa. Hagenda habamo twagera imbere Imana iti u Rwanda mu biganza by'Uwiteka. Oh hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Imyaka 7 Rwanda mu biganza by'Uwiteka. Twagera imbere ngo amashuri ahereye hehe ku kiciro gito. Kuko nyashaka rekada. Nshaka amashuri. Kuko nyashaka se. Imana ikavuga ngo kuko bizamera gutya na gutya na gutya Yesu ashimwe. Twagera imbere Imana ikavuga ngo nemeye ko mufungura amatorero. Kuko nyashaka se. Yesu we. Rekada. Mfungura itorero. Yesu ashimwe cyane. Bene data. Hari byinshi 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 navuga. Byinshi nababwira. Imana ikagenda ivuga. Kandi kuri buri gika ikazana babikora. Icya gatatu twigira kuri Mose ndangiza. Kurokonesa gifts. Navugaga ngo mu nzu y'Imana mu itorero rya Kristo ku isi hose. Abantu bagiye bamenya ngo bari munsi y'ihe vision. Iryo yerekwa ryahawe nde. Ese riratuganisha he? Ese rifite amashami he? Amashami sivuga amatorero ndashaka kuvuga ibigenda bivuga. Ese Imana iracyavuga iki? Abantu bakabimenya intambara zaba nkeye. Abubaka ibyabo bavaho, abatayoboka bavaho, abemera bavaho, bamenya bati niba nda reka dukurikire. Bamenya ngo ngiye na hari Imana impamagariye ni iki? Imana impamagariye ni iki? Ni numva iki hari? Nimenye icyo bariho bavuga. Kandi ni nyoboke. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo bene data ni ngombwa burya kujya mu itorero Imana ikubwiye. Ni byiza cyane cyane kujya mu itorero Imana ikubwiye. Parce que nuhajya cyaba muri ministry yindi yari yose. Kuko nuhajya uzasanga hari icyo Imana yahavuze, hari uburyo bagenda, hari icyo Imana yababwiye. Eva yasubiragamo narabibabwiye. Eva yasubiragamo iyereko Imana yabahaye. Imana yaratubwiye ngo tuzarya ngo kuri ibi biti byose, izi mbuto zose turazemerewe, ariko hari igiti tutemerewe, yabisubiragamo. Nyamara bivugwa ntiyarahari. Ako at least yarazi byavuzwe. Yesu ashimwe. Mose rero yarangije agira ati kurokonesa impano ziri ku bantu. Iki nacyo ndakivuga mu nzu y'Imana. Bene data, ntabwo impano zarangiriye kurinde kuri Jetro basanze ari Madiyani. Kuko Mose kuva atangiye gutegurwa, umuntu wa mbere yamenye ni Jetro. Umuntu wa mbere yamenye ni Jetro. Ntabwo impano zarangiye kuri Jetro hanyuma ngo impano zigende irangirire kuri Aroni n'abana be. Murabona ko Imana igenda ihamagara uko bagera imbere. Hari abantu baremewe ibyo bintu. Mwene data kizwa. Dukizwe. Dukizwe. Iyo ngeze kuri ibyo ndavuga ngo nge ndinde. Uwiteka nkange ndinde wo kuba nahagarara imbere yawe.
nkanye ndinde ukuba nakubuza gukoresha bushaka mwene tata nawe bari kuvuga nawe bari kuvuga kuri buri gika tugende kuri buri gika tugende umenye ngo mu nzu y'Imana reka mpavuge kuko ari honze hazaza abandi baririmbye haleluya abaririmbye haleluya hazaza abandi baririmbye abatechnicien haleluya hazaza abandi bateknisi hazaza abandi bashumba hazaza abandi bavuga butumwa hazaza abandi ba Kristo ehe hazaza yasashimwe wowe nanjye tujye tuvuga ngo turi bande kugira ngo tubuze abantu turi bande ahubwo dufatanye kumenya ni bande bemewe ni bande batemewe ni bande bakwiriye ni bande badakwiriye yasashimwe cyane naho ubundi twebwe mu rugendo ejo tuzabibonaho mu gice cya 39 nitwebwe twiboneza nitwe twemera kwigira igikoresho kizima ushobora kuba muri course ukivanamo pe ukidiskarifia pe neza neza atari imana ikudiskarifia atari n'umuntu uwo ubwa ukivanamo urugendo rukakunanira imana idutabare cyane imana itugire neza Mose rero nibyo tumwigira tujye gusenga ibintu bitatu amatwa ahora yumva imana kumvira ijwi ry'Imana gushyira mu bikorwa ry'Imana kumenya uburemere bw'uwavuze kwitondera uwavuze gushyira mu bikorwa ibyo uwavuze kuko iherezo uwavuze ni uzaza kuvuga ngo mwabikoze uko nashakaga tuzabibona mwabikoze uko nashakaga Yesu Kristo ashimwe cyane noneho rero Mose tukamwigiraho iki kurokonesa impano ziri mu bandi kwemera kw'Imana ibasha kumubwira ngo durabo ntegereje durabo nateguye kuri iki nateguye yukuru kuri iki bene data mumfashe dusenge ngiye kubasaba ngo dusengere ubuyobozi bwa Omega Church nakureka mvuga Omega Ministries ubuyobozi bugari bugari dusenge wisengera mwiyerekwa ry'urugo rwawe mwiyerekwa ry'akazi kawe hari ibyo Imana ihakubwira ugomba kuganduka ukaba umwana mwiza muri ako kazi mwiyerekwa ufite ku rugo rwawe mwiyerekwa ufite mu rusengero mwiyerekwa wubaka pardon mu rusengero icyo wubaka mu rugo rwawe icyo wubaka muri community icyo wubaka muri ako kazi icyo wubaka mu gihugu uriwe muri icyo gihugu bene data bamwe muri mwe muzicara ku ntebe zikomeye mu gihugu kandi Imana izahabicaza iziko mugiye kuyigirira umumaro. Oh yes, ndabibabwiye. Imana izahabicaza iziko mugiye kuyigirira umumaro. Ntuzahagere ngo urye unwe. Oya, uzaba ugiye gusohoza inshingano z'uwagutumye. Data wa twese ahabwa icyubahiro. Tugiye gusenga. Ngiye kubasaba ngo uyu munsi mumfashe musengera ubuyobozi bwa Omega Ministries. Kuya dukora ibyo Imana ishaka. Tubigendemo dukora ibyo Imana ishaka. Duhuza umutima n'inama dukora iby'Imana ishaka namwe bimanuke mujye mumenya muri département muri Home Bible Fellowships mukore iby'Imana yavuze mwitondere iby'Imana ishaka kugira ngo igicapo twasabwe kibe gishyitse cyuzuye kandi Imana idukize imitima yinangira imitima itaganduka imitima ishaka gukora ibyayo imitima itayoboka imitima ishaka gukora inzira zayo Imana idukize mwami Imana ugira neza ngushimiye urugero waduhaye kuri Mose Mose mwamukuntu yahereye mwami Imana muri Egiputa mana uyu munsi ukaba umugejeje ahantu yicaye yarangije kuvuga ibyo wasabye ategereje kureba ko bari bubikore aritondera ibyo wavuze aritondera mesure zose ibipimo nkuko wabivuze ariho arasurveye ngo arebe ko ibipimo wavuze ari byo bikora zahabu wavuze ari zo zikora imbaho wavuze ari zo zikora mwami ifeza wavuze ari zo zikora imyenda n'ubudodo wavuze ari byo bikora abakozi ari bo bakora abo wasize ari bo bakora mwami araho asurveya ko bikorwa mana nziza Mose yashyize mu bikorwa ibyo wamubwiye Mose yamenye impano ziri mu bantu arazakira arazemera ntiyazirwanya mwami nk'ibyo tubona uyu munsi abayobozi bahamagarirwa ibintu mwami bagahagarara batireka abato batazandusha abato batazanyimura reka mu izina rya Yesu Kristo ndasengera itoro rya Kristo ku isi mwami umurimo se nuwande
ninde se wabahamagaye ese abameze baryo barahamagawe nande mwami ndakwinginga utubabarire mana utubabarire mwami tumenye neza ngo duhagazaho wadushyize abashumba bahagazaho wabashyize abayobozi b'imirimo bahagazaho wabashyize ababyeyi bari mu cyicaro wabashyizemo reka abantu bose bamenye ngo uwo mwanya ntibazawuhora bategura babayo abazabasimbura bavuga ukuri bashyira ibintu ahabona kugira ngo mwami ba Yosuwa bazafata umwanya bazi ibyo bafashe barasobanuriwe barigishijwe barabonye ibibi barabonye ibyiza mwami ingero zose barazibonye ushimwe uhabwa icyubahiro komeza ubane natwe muri aya masengesho gira neza Omega Ministries uduhe kugendera mu bushake bwawe twumva ijwi ryawe tuyoboka twese duhuza inama n'umutima twubaka ubwami bwawe icyubahiro n'ikuzo bikomeze bibi bya mu izina rya Yesu amen amen Imana iduhana umugisha mwakoze gukurikira mwakoze gusenga turakomeje ejo ku gice cya 39 twitegura kandi igaburo ryera ku munsi wa gatanu twese Yesu abaho umugisha